Aba bana uko ari batatu bibana batuye mu kagari kamanwa umudugudu wa Kigarama umukuru muri bo w'imyaka 17 y'amavuko ubwo yasobanuraga ubuzima buteye agahinda babayemo bari umunabe bombi kwihangana byabananiye baraturika bararira nemeye imana Petero nira umukuru muri bo we atangaza ko yiteguye kuva mu ishuri kugira ngo arere bari umunabe nubwo atari ko yabyifuzaga twa nemeye imana Petero nira niga kuri groupe scolaire imaze mu mwaka wa kane secondaire turabandi bakuru tureba aho ngaho niko tuhana nyine abantu barumuna banjye bakora mu mwese turiga nyine urabona turiga kuva kwa mbere kugera kwa gatanu ku isabato tugahinga nyine urumva gutungwa n'umukozi umwe mu cyumweru ni ibintu biba bikomeye ubwo nyine iyo tubibonye itura ryacu tutabibona nyine tukwihangana kuko nta wundi tuba dufite twapakira tuvuye ku ishuri nyine ni ugufatanya imirimo ubwo uvoma akavoma ushaka ubwatsi n'ibindi nyine byose tugafatanya haba habonetse n'icyo guteka nyine tugateka tukarya tukaryama ubuyobozi bw'akarere nyine wenda batuboneye ubufasha badufasha wenda tugakomeza kwiga nyine ishuri ntituritere bakajya banshyigikira nyine nkabona uko ndereba abana kuko urabona ko ari batoya nyine mu mwaka maze niga nk'abana b'iwacu ndareba nyine nkabona abana inzara igiye kubica no kubona ibikoresho by'ishuri uko nzabikura hehe imeze esipera kwiga kwanyu ubona byoroshye nta byoroshye birimo esipera ufite imyaka ingahe murya mutese nyine ni ukujya kwiga ku isabato tukareba uko dukora nyine tukazabika zera tukarya niyo mu kizemo iranze tubayeho nabi abaturanyi b'aba bana nabo batangaza ko baterwa agahinda gakomeye n'ubuzima aba bana babayemo bagasaba ubuyobozi kuba bwagira icyo bukora kugira ngo imibereho y'aba bana ihinduke babayeho nabi mbega urabibona natwe turi mu ngo biratuyobera bariya bana bariga nta kuntu bameze bakwiye gufashwa na leta rwose ikababa hafi ubona bariya bana rwose bakwiye umuryango ubitaho ukabarera bano bana imibereho yabo iri hasi cyane kuko urabona n'abana bibana kandi ari n'abanyeshuri urumva ko rero ubufasha bwo burakwiriye buranakenewe rwose nka leta yababa hafi ikabitaho byo icyo twasaba nk'akarere ni ukuvuga ngo kashyireho nk'iyi nkunga runaka igomba kujya iboneka igihe na gihe igomba kurengera aba bana mva iyi mibereho y'aba bana rero ni imibereho mibi rwose ntabwo ikwiye urabona nta bose ni abana bato uriya ugaragara nk'umukuru urabona afite imyaka hari nka 15-16 ntabwo afite ubushobozi bwo kurera barumuna be ko ari babiri nta n'indi nkunga bafite njye mbona nk'ubuyobozi bwagira icyo bubamarira bose ni abanyeshuri uko ari batatu kandi tekereza mu banyeshuri agenda mu gitondo akaza nijoro abakeneye rero ikimufasha n'abarumuna be kibafasha kandi ntawe asigaye abikora urumva ubuyobozi rero bubakoreye ubuvugizi bwose hagira ikintu cy'inkunga abana babona cyo kubabishaho Uwamahoro Bonaventure uyobora akarere ka Nyamagabe yatangaje ko aba bana babaye bashyizwe mu cyiciro cya mbere kugira ngo bafashwe ndetse atangaza ko bagenewe inkunga y'ingoboka ya buri kwezi yo kubafasha aho yanavuze ko bazanakomeza kubaba hafi mu bishoboka kugira ngo hatagira uta ishuri hari ibyo usanga dukoresha bwo gufasha abatishoboye by'umwihariko biciye mu nkunga y'ingoboka kandi bakaba bafite ubwisungane mu kwivuza nabwo batangirwa n'ubuyobozi ubwo rero nkaba mbona ko icyo bambwiye kiri muri gahunda rugumya kubaba hafi numva aribwo bushobozi dufite nk'ubuyobozi amikoro ahari gahunda za leta zihari zigenewe abatishoboye no kugumya kubabungabungira umutekano kugira ngo nk'abana babashe gukura birababaje kuba bibana basigaye bariya abana rero bakomeza bacungirwa umutekano bitabweho mu bishoboka ndetse n'iriya gahunda yo kubafasha kubona inkunga y'ingoboka kugira ngo babashe kubona imibereho tuzabona tuyikurikirane
Kugeza ubu aba bana bari kuba mu buzima bugoye burimo kurara hasi, kurya bikaba bikibaguye, bikomera kurushaho iyo babifatanije n'ishuri. Umubyeyi wabo uheruka gufungwa ni mama we, aho yakatiwe n'urukiko rwisumbuye rwa Nyamagabe igifungo cy'imyaka 12 ndetse n'ihazabu y'amafaranga arenga miliyoni 4 z'amafaranga y'u Rwanda azirangwa urugomo, aho ngo yarwanye n'umugabo wari ufite akabara kamukomeretsa. Ibyo abaturage bavuga ko yabeshyewe, bakababazwa n'uko batabajijwe ngo batange ubuhamya, gusa bakaba bataniyumvisha uburyo iki cyaha niyo yaba yaragikoze yahanishwa igihano kiremereye. Bene aka kageni, iyi nkuru tukazayigarukaho mu makuru yacu ataha, aho bavuga ko uyu mubyeyi niyo nsaba Chantal akwiriye kurenganurwa. Ibarushimwe biho iki Kevin Christian, BTN TV, mu karere ka Nyamagabe mu majyepfo y'u Rwanda. Yarakubiswe si ugukubita n'ukwica rwose. Naba baturage batuye mu mudugudu wa Nyamaraba, aha ni mu kagari ka Gitisi mu murenge wa Bweramana. Bavuga yuko ngo barembejwe n'irondo bishyiriyeho, umunsi ku munsi rikagenda ribakubita, kandi irondo ari bo baryishyiriyeho, ndetse ngo banatanga amafaranga yo kuryishyura. Ariko abo baturage bavuga yuko ngo bakomeje kuremba. Ibi babivuza nyuma y'umuturage witwa Nkundimana Valensi, yafashwe agakubitwa n'irondo, kugeza uyu muturage yaje kujyanwa mu bitaro. Nyamara abaturage batuye muri aka gace bakavuga yuko ngo atari ubwa mbere iri rondo rikubita abaturage, aho basaba ko ngo barenganurwa kuko ngo guhora bakubitwa n'ababacungira umutekano ngo ari ikibazo gikomeye cyane. Yarakubiswe si ugukubita n'ukwica rwose. Namubonye nabi, yaragaramye kugira ngo bamwurize moto bamushyireho, bamufashe iburyo n'ibumoso, baraterwa nk'ushyiraho umuzigo. Umwe mu banyerondo bamukubise bagenda amuri inyuma. Oya, ntabwo bikwiye. Ahubwo urebye wavuga ko nta buyobozi dufite ku buryo ibintu nka biriya bigikorwa bikiranga umunyarwanda. Irondo ry'umwuga rihari ko urugomo ruteye ubwoba rudasanzwe. Kibaye njyewe ndi umwe mu bakoze iryo rondo ry'umwuga, nyuma nza kurivamo. Ni ukuvuga ngo kurivamo naje gusanga ryazaguteza ikibazo gikomeye cyane. Harimo ikintu cyo gukubita, kandi mpamya ko muri leta y'umusaza gukubita bitarimo. Uyu mukuru wabo ariwe bagize kiyongozi bita mbaza umutima pasi, arabanguka cyane mu gukubita. Uriya muntu ashobora kuba abaye, niba atari uwa gatatu ashobora kuba ari nk'uwa kane, wenda amaze gukubita. Yari yakubiswe. Ikibazo twahuye nacyo ni icy'umuntu bahohoteye. Tukibaza ati abantu twishyura ku kwezi ni gute bahohotera umuntu? Twebwe nimba ufashe umuntu ntabwo ari ngombwa ngo umukubite. Wowe nimba ufashe umuntu mwicaze, nubona byanze uhamagare abagukuriye. Abo baturage batuye muri aka kagari ka Gitisi basaba inzego z'ibanze ngo kuba zabashyiriraho abandi bashinzwe umutekano, kuko ngo bitari ibyo iri rondo umunsi ku munsi ryazajya rihora ribakubita. Ikintu dusaba ni uko ubuyobozi, inzego zo hejuru zidukuriye, zajya zahana umuntu nk'uriya zihanukiriye ku buryo n'undi wese byamubera akabarore ntazongere. Kuva kuri Gitifu w'aka kagari yakagombye gushaka abantu aha akazi nk'aka b'inyangamugabo batari ibirara. Ariko ntabwo mwiboneye, ntabwo twamwiboneye mu gitondo. Ariko n'ubu wakubiswe akarambikwa mu muringo, ntibatabaze yenda mbiraze mbize imujyane kwa muganga. Uzi ko umuntu ashobora no gupfa amarabira kuko amaze gukubita abantu benshi uriya mugabo. Hari uwo witwa Mupenzi uwo yamukubise akurizwa none barabizimwitanya birahera. Nukongera tukirema tukajya mu mudugudu wacu tugatora abantu b'inyanza. Naho kuba umuntu ngo kwica ngo yabigize umurage ntabwo bishoboka ntizongera kubaho. Umunyamabanga nshingabikorwa w'aka kagari ka Gitisagara na BTN TV yatubwiye ko iki kibazo cyabaye cy'uyu muturage wahutajwe n'irirondo, avuga yuko ngo bidakwiye ndetse ngo uwamukubise ari ku irondo. Yashyikirijwe urwego rw'ubugenzacyaha RIB rukorera mu karere ka Ruhango, nawe asaba abaturage kwirinda kwihanira ngo ahubwo uwagize ikibazo akabishyikiriza inzego bireba. Bari banabizi yuko n'ubwa mbere bibaye ko hakubiswe umuntu akubiswe n'irondo. Igihari ubwo ni ugukora inama kugira ngo twongere tumenye ngo ese abantu bashyizweho baribuka ko uretse n'irondo ry'umwuga nta muntu wemerewe gukubita umuntu uwo ari we wese. Ibyo abaturage bacu barabizi n'ubirenzeho, tutitaye ko yaba ari no mu irondo arabibazwa, niyo mpamvu n'ubu yagiye kubibazwa.
Oya nta nzego zibanze ntago zemerewe guhohotera umuturage uretse n'inzego zibanze n'umuturage kuri mugenzi we nta wemerewe guhohotera mugenzi we. Ibi kandi byagarutswe n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Bw'aba Ntivuguruzwe Emmanuel ku murongo wa telefone agana na BTN TV nawe yatubwiye byinshi kuri iyi nkuru. Uretse n'irondo byo riba rifite ubushobozi kuko umuturage umwe ntabwo yanari irondo ry'abantu batanu batandatu barindwi nta muntu wemerewe nta muturage w'u Rwanda uretse n'uw'u Rwanda nta muturage wemerewe gukubitwa nta n'uwemerewe gukubita umuturage. Ni nayo mpamvu ikibazo cyose cyaba cyakemurwa mu nzira z'amategeko ariko gukubita byo ntabwo byemewe. Si ibintu bisanzwe kumva irondo rishinzwe gucunga umutekano w'abaturage umunsi ku munsi ari ryo rihohotera abaturage ndetse rimwe na rimwe abo baturage bagakubitwa nk'ibyabereye muri aka kagari ka Gitisi muri uyu mudugudu wa Nyamaraba aho irondo ryafashe umuturage rikamukubita. Iyi ni BTN TV njye ndi Maolo Samson ndi mu murenge wa Bw'aba mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo. Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca ukubiri n'indwara za hato na hato. Egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi. Mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkanguramyakura, detoxification ikura imyanda mu maraso, hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri, aromatherapy ihashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Niba ufite n'ibibazo byo gutera akabariro kandi gera Ijabo Life Center baguhe amani. Uyu ni umuti w'umwimerere ukomoka ku bimera ugatera abagabo akanyabugabo cyangwa se furaha umuti ufasha abagore kongera ubushake. Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande neza neza rwa gare ya Kacyiru ahorohewe uri wese kuhagera. Wanahamagara kuri 0 7 8 4 37 3.